Rubyiruko benshi mwaje kuri uyu mugoroba kugira ngo twegerane dufatane mu mugongo dufate abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mugongo twibuke inzirakarengane zazize Jenoside muri 1994 nagira ngo mbabwire ko nishimiye kuba ndi kumwe namwe uyu mugoroba mu izina ry'ubuyobozi bukuru bwa RDF nkaba nasabwe gutanga ikiganiro kigufi ku bijyanye n'amateka yo guhagarika Jenoside muri 1994 amateka y'urugamba muri rusange ko byagenze munyemerere byinshi byagiye biganirwa cyangwa se bizandaganirwa n'abandi ariko birakomeye kuvuga ko gace k'amateka yacu tudasubiye inyuma gato ngo turebe twibukiranye ibice bike byagitumye tugera no kuri iyi ndunduro ya Jenoside muri 1994 kwibukiranije nuko mbere y'umwaduko w'abazungu Rwanda cyari igihugu gikomeye gitengamaye gitera imbere kandi cy'abantu bakundana bakora ibyo basabwa mu gihugu kandi bihagazeho ku buryo ntawashoboraga kubavugiramo cyangwa se kubototera haba mu karere cyane cyane mu karere bagaba ibitero bakarwanya abanzi baba bagaba barwanya nabo ndetse bakanagura igihugu hari ubumwe busesuye ndetse abanyarwanda bari bahuje byinshi mu mibereho ibyo byose byagiye bikurwaho buhoro buhoro aho dutangiye kujya mu bukoloni bwatangiye mu 1895 n'Abadage ndetse baza gusimburwa n'Ababiligi muri 16 kuza kugeza ku bwigenge icyo gihe cyose u Rwanda navuga yuko ariho rwagiye rugira kaga ruhura n'ibibazo n'aba bana bagiye bakina mu mikino yagihita amacakubiri muri byose mu mibereho y'abantu mu muco bamwe bakatwari duhasangiye idini bamwe bakajya mu yandi madini abatasigaye tabagiye muri ayo madini bakitwa ukundi n'ibindi n'ibindi mu nkundura iganisha ku bwigenge bwa Afurika muri mu mpera z'igihumbi kimwe 1950 abategekaga u Rwanda n'ab'icyo gihe yari ingoma ya cyami hari umwami Mutara Rudahigwa nabo bajya mu mujyi wo gusaba ubwigenge abazungu babonera ko icyo kintu batakemera aribwo batangiye gushyiramo cyangwa kwenyegeza amacakubiri yari yarabibwe na mbere bashyigikira andi mashyaka yitwa ko yo adashaka ubwami kurusha kandi atanashaka ko haba ubwigenge bwa vuba ayo turavuga za pare muhutu za prosoma n'ibindi ariko by'umwihariko hakomeza gutungwa agatoke nyine ko Abatutsi aribo kibazo ari nabyo byaje kuvamo ko kuva muri za 1959 mu byo bise revolisiyo itangira habayeho ubwicanyi butoteza Abatutsi abantu baricwa baratwikirwa imitungo yabo irasahurwa inka ziraribwa ndetse benshi abashoboraga gucika ku icumu barahunga ndabivuga nihuse kuko nzi ko wenda hari abandi bagiye babivuga cyangwa bazabivuga ariko ni ngombwa kubisubiramo kuko ntiwavuga kimwe wibagiwe ikindi abahunze muri icyo gihe abahanga b'amateka bavuga yuko muri Afurika aribwo hari habonetse abantu benshi bahungiye icyarumwe bahunga igihugu cyabo bavuga ko hahunze ibihumbi birenga hagati ya 200 na 300 cyane cyane bahungiye mu karere dutuyemo ariko Burundi mu majyepfo Burasirazuba Kongo
no rada uburengerazuba Kongo burasirazuba Tanzania n'amajyaruguru i Buganda ubwo nababaga bacitse ku icumu ndetse wenda basize nababo bapfuye basize imitungo yabo yanyazwe kuva icyo gihe hagiye hakomeza itotezwa iryo totezwa habaga bashakaga imbarutso abandi bakicwa kuva icyo gihe abo bahunze nabo bagerageje kugaruka mu gihugu cyabo babisabye biranga bashaka no gukoresha intwaro ariyo mujya mwumva ibitero byitwa iby'inyenzi byabaye muri za 63 64 66 kugeza ubwo mu byukuri batsinzwe Burundi ntibongera gutera ariko uko bateraga abatutsi bo mu Rwanda baricwaga uko batera bivugwa ko hagati y'icyo gihe cya 62 na 66 abantu barenga ibihumbi hafi 40 na 50 b'abatutsi bishwe ingeri zose abana abagore abasaza abasore atari babandi wanavuga yuko ari n'abarwanyi mu rwego rwo kuvuga ngo barikize ibyitso abo rero bagiye hanze bakomeje nabo gusaba gutaha biranga bimara imyaka igera hafi 30 nibwo mwumva RPF yatangiye yavutse atangira nagita nkishyira hamwe ntibyari byabishyaka ryuzuye ryora no muri 79 kugira ngo batangire bavuga ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda iyo rano niyo yaje kuvamo RPF muri 87 ishira RPF rero izana gahunda yindi ikomeye ivuga ngo no niba leta y'u Rwanda idashaka yuko ibibazo bikemuka niba ubuyobozi bukomeje kwitwara kuriya kwica abantu gutoteza abantu guheza mu nzira zose ntabwo twebwe tuzabyemera turashaka igihugu cyunze ubumwe igihugu gitera imbere igihugu abantu bishyira bakizana igihugu gifite imiyoborere myiza igihugu kirwanya ruswa igihugu gitengamaye RPF nuko yavutse ndetse ishyiraho n'umutwe w'ingabo ari wo witwa RPA Rwanda Patriotic Army iyo ngiyo rero niyo yaje gutera itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 1990 urugamba rutangira ka Gitumba ruyobowe n'uwari umugaba mukuru icyo gihe akaba ari na chairman wa RPF Major General Fred Rwigema ntibyatinze ikibabaje nyine nuko yapfuye umunsi ukurikira tariki ya 2 ndetse nabandi bari bamuri hafi nabo bapfa mu minsi itari myinshi yakurikiyeho baguye ku rugamba ubwo ndavuga ba Peter Bayengana ndavuga ba Chris Unyenyezi n'abandi ndetse n'abandi basirikare batandukanye RPF RPA yari ingabo bari bakiri bake abenshi nako bose mu byukuri bari barabashije kwinjira muri Uganda mu ngabo za Uganda bafasha mu kurwanya ubutegetsi bubi bwari muri icyo gihugu ari naho ariko cyane cyane bitegura kuzaza kurwandira igihugu cyabo bidatinze rero iyo ntambara yitabiriwe n'urubyiruko rwari ruturutse imihanda yose kuko RPF yari yarahakoze ubukangurambaga ibumvisha yuko uko igihugu kimeze nta kundi hasigaye ibyo bitaga option Z ni ukuvuga ngo ni ugukina ikarita ya nyuma ni ukuvuga ngo ni ukurwana kugira ngo abantu bigarurire cyangwa basabe uburenganzira bwabo urwo rugamba rero rugitangira rwagize byinshi rwagezeho ariko leta nanone nk'uko yari yarabimenyereye iboneraho urwitwazo rwo kwikiza abo yitaga ibyitso itariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 iminsi mike urwo rugamba rutangiye bafata abantu hano za Kigali mu byo bari bakoze ikinamico barabarundanya barabafunga muri za stade bafasha abantu barenga 10,000 babahora ubusa abo baje gusabwa ko barekurwa bamwe bari baraguyemo abandi bari bara
mugariyemo birumvikana ko abacitse ku icumu bari bake abo baranakurikiranywe bishwa muri 94 no hirya no hino uretse no muri Kigali no mu turere dutandukanye nuko byagenze nkaba navuga ngo urwo rugamba rugitangira hari inzitizi zitandukanye nkuko mubyumva abayobozi barapfuye byihuta ndetse nuwashoboraga kubigarurira hafi yari kure ubwo ndavuga nyakubahwa Perezida wa Repubulika uyu munsi icyo gihe we yigaga mu ishuri rikuru rya gisirikare muri Amerika kuko yari umusirikare mukuru nawe mu ngabo za Uganda yari agiye kwihugura nibwo yumvise ko RPF yateye abayobozi bapfuye bimeze nabi amashuri arayahagarika aza kuyobora urugamba aje asanga ibintu byarayogereye abantu barapfuye ingabo mu by'ukuri zabuze icyerekezo inkomere nyinshi ntacyo zifite amasasu yarashize imbunda zarashize abarwayi benshi nta biryo nta cyerekezo yongera kubumbabumba ibyashobokaga ndetse ahindura n'imirwanire kugira ngo habeho gutekereza bushya gukora bushya ndetse no gukora ibishoboka muri icyo gihe amayeri y'urugamba arahinduka aho kugira ngo abantu bajye batera ibitero binini biruta imbaraga zabo bagatera ibyo bafitiye ubushobozi ndetse n'ibindi bite byinshi bashoboye mu gisirikare n'ibintu bimenyerewe babyita strategi rero yarayihinduye cyane ariko igikomeye yubaka morale y'abasirikare yubaka n'uburyo bwo kugira ngo ingabo zive mu mutara hatabashaga kubona ubwihisho zijya no mu birunga zibasha kubona ubwihisho nubwo hari habi ariko nanone hari hagoye ku ngabo za leta kuhagera ndi bwihute muri ibyo ariko ibyo ntibyagarukiragaho ntabwo kwari ukwihisha gusa kwari ukugira ngo mwihishe ariko mufite gahunda mutegura ni nk'uko mwumva habayeho nko muri 91 mu kwezi kwa mbere igitero cyo gufungura imfungwa mu Ruhengeri aho hafunguwe abantu batandukanye barimo barizinde bamuvuna nyambo n'abandi abo bose ni RPF cyangwa RPA yabikoze RPA yakomeje kwiyubaka ziva muri za ngabo zifite intege nke uko igenda itera uko abanyamuryango bagenda bohereza abarwanyi ariko na RPA igenda yiyubaka mu bushobozi ndetse iza gufatana y'agace ikirukanamo leta mu mpera z'umwaka wa 91 ahantu mujya mwumva zatabagwe hitwa gasantimetero kari agace gatoya k'ubutaka RPA yavuze iti aha ni iwacu nta muntu uzahakandagira atadusabye uburenganzira nimuza tuzaharwanira kandi ntimuzahadukura aho rero niho RPA yakomeje kwiyubakira igenda yagura igana mu burengerazuba igice cya Byumba ndetse n'igice cya Ruhengeri kugeza aho igiye kubwira abantu bo muri Australia ngo uri umututsi ntabwo bakumva icyo uvuga icyo ariko ugiye kubwira abajapani ngo uri umuhutu babona ko wasaze ntabwo wumva icyo uvuga ubabwira ko uri umunyarwanda na pasiporo uzanye iriho Rwanda ujya hari akavuga ngo ariko kwita umututsi cyangwa umuhutu ngo turi fiyeri yo kubyiyita uramaze niba uri fiyeri yo kubyiyita ariko ugomba kumenya agaciro kabyo ugomba no kumenya agaciro ko kuba fiyeri ahubwo yo kwitwa umunyarwanda mu Rwanda tuvuga ikinyarwanda ntabwo tuvuga igihutu ntabwo tuvuga igitutsi
turifuza u Rwanda rumeze rute Rwanda rw'abanyarwanda ntabwo ari urw'abahutu ntabwo ari urw'abatutsi ntabwo ari urw'abatwa ntabwo ari urw'abanyamahanga ni urw'abanyarwanda kubabarira gushaka kugira ngo dutere imbere dutere intambwe mu gihugu cyacu cyubake ntabwo bivuze ngo turahemba abicanyi abantu bicanyi ntabwo ari cyo bivuze ntabwo bivuze ngo abakoze ubwicanyi bakoze neza ntabwo ari ibyo ariko na bamwe mu bakoze ubwicanyi iyo babyicuza iyo basaba imbabazi abantu bara borosaho tugatera imbere kuko turashaka igihugu gitera imbere naho niwoherereza amafaranga interahamwe nitukugwaho nawe tuzagukwa babandi rero babahanze aha bababeshya bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana